nyuma ya zirakora giye kubiniga rimwe yongera ibinige kabiri yongera ibinige gatatu yongera ibinige ibitema gaze hose uzajanye zina zina ubura nzajanye zina zina zaburisha Harigiye narwaye ndaremba nangira gutekereza ku rugendo rwo mwisi nurangije icyo gihe ndahumiriza cyane ntegereza ko nahinguka mu rurembo rw'iwacu ndabibura iyo babawe maze ndababara hari igihe narwaye ndaremba nangira gutekereza ku rugendo rwo mwisi nurangije icyo gihe ndahumiriza cyane ntegereza ko nahinguka mu rurembo rw'iwacu ndabibura iyo babawe maze ndababara ariko n'ubundi niyo yayo kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu tubabarizwa muri gicumbi gakondo nyiriya turayitashye ariko n'ubundi niyo yayo kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu tubabarizwa muri gicumbi gakondo nyiriya turayitashye cyenewe kurutitangira agaciro k'ubuhamya bwa muntu ntikareberwa nuko yatangiye areba uko yarangije ijuru rikorerwa tukiri bazima icyo waremewe gisengere imana imbaraga ugisohoze naho ubundi bwo ucyahava umunsi umwe iherezo niryo rikenewe kurutitangira agaciro k'ubuhamya bwa muntu ntikareberwa nuko yatangiye areba uko yarangije ijuru rikorerwa tukiri bazima icyo waremewe gisengere imana iguhe imbaraga ugisohoze naho ubundi bwo ucyahavaho umunsi umwe ariko n'ubundi niyo yayo kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu tubabarizwa muri gicumbi gakondo nyiriya turayitashye ariko n'ubundi niyo yayo kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu tubabarizwa muri gicumbi gakondo nyiriya turayitashye abakozi bose basetse kandi umwami w'abasore
abakunzi banje abimana yarindishije imbaraga z'amaboko akomeye nyuma y'ubuzima bwo kuba mu isi tuzaca mu rupfu kuko Yesu yaruhinduye irembo ryo kwinjira ubutumwa mbaha ntimurutinye abazagenda mbere muzabibabwira ko natwe turi inyuma amarembo natwe twemeye kuyinjira nkeneye ubutumwa bakunzi banjye abimana yarindishije imbaraga z'amaboko akomeye ubuzima bwo kuba mu isi tuzaca mu rupfu kuko Yesu yaruhinduye irembo ryo kwinjira ubutumwa mbaha ntimurutinye abazagenda mbere muzabibabwire ko natwe turi inyuma amarembo natwe twemeye kuyinjira Kono ngiri yaturayitashye ariko nundi niyo yayo kuko amaherezo y'inzira ni munzu tubabarizwa muri bicumbi kono ngiri yaturayitashye Tugushimiye ko wadutegu riyega ko posena randoma evone nubwo turuha nubwo tunyagirwa nubwo izuba riduteza umucucu ibicurane bikadufatana n'imbaraga sazo muri anegisi mu masengesho nubwo imyenda yikunja nayo kugura ipasa kabura hari n'amato pasayo Mashaka kabyimbira mu mabera yabanyirayo abana babuza kanya koko nka kubera umwanya wacu tuha imana ufite gakondo wateguriye abagukunda ntabwo uri umunebwe warubatse waduteguriye aho tuzaruhukira imiruho izina rya duteguriye rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu turirimbire imana iguhe umugisha Uwiteka niwe mana Kano kano ni keza ariko moyo mukigije yo niba kavaho Ngira ngo binyorohere kurushaho Kagakeka kanje kahoza ha Ongera mukandamburira ha Mugoro ufite igitenge hafa kinzanire turirimbira imana Nubundi Niyo yayo utakuvuga yavuga se wahehe yavuga nyina wahe yavuga bakuru bese oya mana tuzakuvuga warakoze warakoze mana warakoze warakoze yewe mana warakoze iye iye umugabo ni kabiri gutegura kubaho Biguhesha imbaraga zo gutegura iby'ubuzima byagutunga ariko no gutegura kuzapfa biguha imbaraga zo kubasha kubana neza n'abantu kugira ngo utegure gakondo yaho uzataha kuko ijuru rikorerwa tukiri turi bazima twibeshaho ntidusebye Imana yacu turi bazima muri uko kwibeshaho tunakorera Imana tukazaba turi gutegura aho tuzaba mu ijuru n'ubundi niyo yaya pa Mani dutera gashinge dutera gashinge karemwe umuti witwa kutita kubyisi bizatume dusoza tudasebye kandi kidusebya twiriranwa tukanarara Tareno zambe no fisare na ki engani ngazima nyani potezaye
yuyu beni torisa esha izo mbaraga nta handi wazikura keretse muri Yesu uwo niwe wenyine witwa imparatura amabuye ya rugereka amashyamba yatinze ku musozi witwa Yona mu bicuku by'amajoro ubicuku by'amajoro atinze kurera Yona yahabangira uhetame rw'umuheto warwigonzi uruhetame rw'umuheto warwigonzi ugondoka ababisha bose bakagwiriranira igihumura guhera bakazanza mu kudasebye kandi kigusebya gihari uruhetame rw'umuheto reka mbereke gato ndirimba uko barubanga bawubanga baca bugufi bakiheta suforume y'umuheto uyu ni umuheto warwigonzi bawita gushaka mu maso h'Imana ariko wagondoka ababisha bose bakagwiriranira igihumura guhera bivuze ngo mu gusenga tuhabonera imyambi mu gusenga turahaforera twayarangiza abazimu bakagwirirana bakazazanza mu kutudasebye kandi kidusebya cyari gihari tukahavana imbaraga zidushoboza kweguka tukema tukagorora ku mugongo turebye uwo wagorora umugongo hakoreshejwe inkoni ariko arangije na wagorora umurongo maze ubugonge n'ingonga byari kutwonka amaraso abigongera mu ikorosi rya Gorogota arangije agorora amapine yerekeza hepfo iriya mwanya mutezi amujaburira akantu akamujarika ahantu we amujuju by'ukuntu amujogora umugongo aramutagangaza intagarira ziba kuva cyagihe kugeza n'ubu shitani aracyapfoba iyamujogoye yongera igira ite imujogore mukeka we bakwigizeyo tayiwe ni murake mvuge imana ivuge mpagaze neza cyangwa nyivuge mpengamye nanjye mba nirwanaho have have Yesu we Yesu Kristo mwami w'abakirisitu mendi wakana totasizima ndumva ndi gufashwa reka ndirimbe vuba ibisazi biri kugenda bigwira Shasha uko kigiye kwaduka se ntimuzakimenya nzahagura inzira mu butayu nembeshe imigezi mu kidaturwa ibya kera nimugibuke kandi byashize mwe kubyitaho nzongera nkore n'ibindi Uwiteka nyiringabo arirahiye ati dore ngiye gukora ikintu gishyashya ubukwe kigiye kwaduka se ntimuzakimenya nzaharura inzira mu butayu nemeshe imigezi mu kidaturwa ibya kera nimugibuke kandi byashize mwe kubyitaho izongera ikore n'ibindi izongera ikore n'ibindi Come on.
satani nzajya nyizimya nzajya nyizimya nzajya nyizimya zimya nzajya nyizimya zimya yewe nzajya nyizimya zimya zauhisha umuyaga uturutse burasirazuba uhisha n'ubundi uturutse burengerazuba iyo miriro yose yacanwe n'umwanzi satani nzajya nyizimya zimya mwana wanjye nzajya nyizimya zimya nzajya nyizimya zimya nzajya nyizimya zimya Jenga kama kuba kurutonde rw'abatabarwa dore nawe wagezeho ibikureba ikijisho dore imana ibifashe mu ngoto ugiye kubiniga yongera ibinige yongera ibinige yongera ibinige ibitembagaze hasi kuko imbaraga z'ibinyushoza ari nta muntu zitira na nyuma ya zeri rakora Nizagira icyiza y'abayubaha bose izabashyiriraho agakinga kamakuba ku rutonde rw'abatabarwa dore nawe wagezeho ibikureba ikijisho dore imana ibifashe mu ngoto igiye kubiniga rimwe yongera ibinige kabiri yongera ibinige gatatu yongera ibinige ibitembagaze hose kuko imbaraga z'ibishoboza ari nawe izitira na nyuma ya zeri rakora Nzamurira umukeka wigira habareba cyane bose Murabyibuka ko indirimbo ya mbere ni ya kabiri dufashwa twicaye Ahantu hemewe ni muri tribune y'icyubahiro hepfiriya muri VIP niwe bemererwa guhagarara Ni intebe okay intebe Ariko nawe kubuzi uko hari ibintu utabona je uzinduka wicare hafi bitewe n'impamvu zawe. Sibyo? Kubera ku mpamvu z'igihe wavukiye je uza mbere wicare hafi kugira ngo utabangamirwa. VIP biremewe ukenera guhaguruka ubwo azajya agenda gake ajye muri VIP ahaguruke hanyuma abanyamasengesho bemererwa kubyinana n'umukozi w'Imana. Sawa. Mwebwe mwarabohowe bikaze. Mwebwe murabyemererwa. Ariko mutarenzaho Ngeza amahirwe yo kugaruka ku kinteko
ari hashize iminsi itari mike ariko igihe maherukira bari bampanuriye bambwira ko Uwiteka agiye kumpa none yarampaye barongera barampanurira bambwira ko Imana igiye kumpa kudufaranga udufaranga natwo maze iminsi ndi gutera imbona ahantu nkabona turimo turagenda tunsanga barongera bampanurira ko muri utwo dufaranga Imana impayemo inzu mu mujyi wa Kigali hashize iminsi itatu mvuye kuyishyura urumva uko bisa kose mbo ndacyari mu bukode ariko mfitemwe iminsi 15 kugira ngo yange mbanze nyanogonoremo nindangiza nyivemo nge mu nzu yange iri mu gipangu cyayo harimo umuriro na konteri yaho y'amazi ubwo ni cash power na konteri mu gipangu cya broke sima ifite porotayi rugi rw'icyuma ikagira inzugi za metaliki rw'imbere n'urw'inyuma ikagira parafo n'ibyumba bitatu ku mukingo ahantu hejuru heza ifite imbuga ya beto kandi kuri gare ya Karurumu Pasika niba uzajya gutura igasanze n'inyuma yaho uzagenda nge ni Karuruma hafi ya Nyabugogo ibyo mwamanuriye byarafashe umwuka w'iteka bagarukeho mwongere mu mpanurire hanyuma bari banahanuye ko umugore wanjye Imana imuhaye ubucuruzi ikamuhihirwe muri bwo nibwo tumaze iminsi tubonamo umugisha Pasika ari warabizi umugisha waraje Aleluya yashoreranye na Mina oya reka mbabwiza ukuri nubwo narya kawunga ariko ndi mu nzu yanjye nakodesha nta muntu ufite ishyari ngo aceceke ariko umuntu udafite ishyari yitunatuna nshimira Imana tuyiterere haleluya rimwe kabiri gatatu umva ko inyanza bogeze uyu munsi turogeza Imana nta wundi ubyiyumvamo ngo ayitere kabiri gatatu hari ukuntu abantu bagiye babitubwira bakatwese ikoroka nta n'inzu babonye njyewe narayiguriye ku mafaranga nibye icyangombwa cy'ubutaka barakimpa nzajya gukora mitasiyo ejo bundi ku murenge wa Jabana indirimbo ngiye kuririmba yitwa nubundi niyo yayo iyi ni indirimbo nahimbye maze kuzuka ubwo narwaraga nkahwera bakanjyana mu ijuru bakahanyereka nkagaruka ku isi nyuma yaho bamaze kumbwira ngo subira ku isi imirimo irakomeje hanyuma nezezwa no kuba ndiyo ariko mbabazwa no kubona ngarutse hanyuma yaho rero naje kugira gutya nanone najya nisinzirira nkumva baranyibye iriya bajya batwiba ukumva kuka kakuvuyemo ngo nkagenda najya ririya mu birere ntegereje Imana ntarayibona na Yesu ataraza nkumva barambwiye ngo warya umunyenga w'uko abera bazatangwa busubiye y'akazi karacyakomeje murabona gakomejera yo mpita mvuga nti nkurikije ukuntu nahabonye ari heza n'ubundi niyo yayo nararwaye nyuma yaho ariko nzasubirayo